Fata iyo videwo, ntago nkwinginga, ntago ngutinya, ntago ngusaba imbabazi, nshyizeho umucyo. Fata iyo videwo ndi mu gitsina cy'umukobwa, nacometsemo ururimi, nashishikaye, mfite n'igikoresho cy'abagabo, uyishyire hanze nk'uko wabivuze. Wavuze ngo ndabura gato ngo ninkumenyera, ndakumenyereye. Ino live nyikoreye wowe. Nakubwiye ngo iyo ibi ndi kuvuga, iyo mbishyira kuri YouTube channel yanjye, nari kubona amafaranga menshi menshi cyane, ariko ntabwo ndaha gucuruza ubugoryi. YouTube channel yanjye izacaho ibintu bizima, izacaho ibintu byiza, izacaho ibintu biruhura abantu mu mutwe, ntabwo izigera icaho. Nagusabye imbabazi mbikuye ku mutima wanjye. Si wowe wenyine nasabye imbabazi, nasabiyemo n'imbabazi n'abandi bose nzi nagiye mbabaza ku bw'iyi social media, uri kumva? Ariko urangije uvuga ko imbabazi twagusabye ngo bwari ubwoba. Ninde ugutinya? Ubona utinyitse? Irebe, genda muri miroir, uhagarare wirebe, ubona utinyitse? Ubona utinyitse? Ngabo bana ngo ndabazana nkabanza nkabahura urumogi, ndi pushayi, ngenda pusha ncuruza urumogi. Ngwino hano uhagarare hano, nanjye mpagarare hano, bajye kudupima barebe uwo rwarenze. Yago nguhamagaye kangahe? Ndakwibujije, ndakubujije, ndakubujije, ndakubujije. Fata iyo videwo n'urwo rurimi rwanjye ruri mu gitsina cy'umukobwa, mfite n'igikoresho ngo cy'abagabo, uyizane uyipostinge nk'uko wapostinze iya Jihadi. Wafashe videwo ya Jihadi urayipostinga, si uko wari umukunze, wari uzi yuko umurangije, wari uzi ko umwishe, wari uzi yuko umurangirije kariyeri, ariko arakora kurusha na views. Koko niba uri umunyarwanda se, uri umuntu mwiza nk'uko ubivuga ati wenda abandi baraguhemukiye, kuki udafata ikirego ngo ukijyane muri RIB, RIB dukurikirane, ureke kuza kwirirwa uririmba ngo ubutinganyi? Ese wowe ni uruhe rugero rwiza uri guha bagenzi bawe? Urwo rubyiruko ni uruhe rugero rwiza uri kuba? Urugero rwiza uri guhereza urubyiruko ni uruhe? Ni urwo kuvuga yuko Brian ngo ufite video yiwe ndi gushyira ururimi mu gitsina cy'umukobwa? Iyo video yishyire hanze, abo ba DJ bahamagare, batumire, bakuzanire ibimenyetso. Abo babyeyi na jujubije natesheje urugo, abo bagabo nibaze bakuregere, bahamagare baze kuri YouTube channel nkuko wari uhamagara abandi. Bahamagare, hamagara, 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 hamagara abo bantu nasenyeye, bahamagare. Iyo ugeze kuri Brian, nta nubwo abakiri Brian, ngicyo kintu nge ndi ikintu kiwanyu. Wari wambona tabagwe? Wari wambona tabagwe? Wari wambona mu rugo rwawe? Sinumva ngo warabyaye, warwanye kuri uwo mugore wawe, warwanye ku buzima bw'umugore wawe n'umwana wawe, ubuzima bwa Brian ukabureka. Cyangwa Yago hari ikindi kintu umupfa utazi? Ni iki? Nta kintu mpfa na Yago. No kuba naragusabye imbabazi, reka mbikubwize ukuri, nagusabye imbabazi kuko wirirwa uvuga ngo bagusaba imbabazi. Na n'uyu munota sindamenya ikintu nagukoreye. Ikintu nziza ngo nuko twagiye ngo kuri live ngo ya space, ngo tukazana ngo umuntu mwabyaranye, ngo ukazana umuntu, ngo tukazana umuntu ngo mwabyaranye ngaze kuvuga. Niba ari cyo nziza nagusabye imbabazi, narakubwiye numbabarira ibyo nzi n'ibyo nazi. Ariko kuva wafashe imbabazi zanjye ukazita ko ari ubwoba, ngarutse kukubwira ko nta bwoba we ngufitiye. Irebe, ujye muri miroir wirebe, ugende kuri Instagram yanjye ufate ifoto ubiringanize urebe. Ni.